nshoboza mfite interuro yemeza ihita asaba ubwonko kurekera gushakisha igisubizo kuri iyo ngingo. Ni gute nshobora kwigurira inzu? Iyo niyo n'interuro dusunikira ubwonko gushaka igisubizo cy'icyo kibazo. Ubwonko bwacu ni bwo mudasobwa ya mbere y'igihangange iri kuri iyi si. Ukwisunikira gukora no gushaka ibisubizo niko ubushobozi bwawe bushobora kuzamuka ari nako urushaho kubona amafaranga. Robert Kiyosaki atekereza ko kuvuga ngo iki kintu sinakigondera ari ubunebwe mu by'ubwenge. Abakene batekereza ko leta yakabaye isoresha abakire amafaranga menshi cyane kugira ngo ayo mafaranga yifashishwe mu kuzamura abakene. Babyita isaranganywa ry'ubukungu. Abakire nabo bo batekereza ko leta yakabaye isoresha abakene amafaranga menshi cyane akaba nk'igihano kubera ko batinjiza byinshi, ayo mafaranga akaba igihembo ku byinjiza byinshi. Umukene abwira umwana we atuzige neza kugira uzabone akazi keza mu kigo gikomeye. Umukire abwira umwana we ati uzige neza kugira ngo uzagure ikigo gikomeye. Umukene abwira umwana we ati mwe mu mpamvu ntari umukire ni uko mwebwe muhari, mwebwe abana banjye kandi nka mfite inshingano zo kubitaho. Umukire wabwira umwana we ati impamvu ngomba kuba umukire ni ukubera ko mbafite, ni ukubera muri hano mwebwe abana banjye. Kuba umukene ntabwo ari byiza ko abana bakiri bato batekereza cyane ku mafaranga ngo banamare igihe kinini cyane bayaganiraho. Umukire aho abana bagomba guhora batekereza ku mafaranga kandi bakayaganiraho kenshi. Umukene abwira abana be ku birebana n'amafaranga bakwiye kubyitondera kubera ko amafaranga ari nk'umuriro wagutwika igihe icyo ari cyo cyose. Umubyeyi w'umukire we yigisha asaba abana be kwiga guhangana n'ingaruka ziva mu mikoreshereze y'amafaranga. Umubyeyi wuje amashuri menshi ariko ufite imitekerereze ya gikene yigisha umwana we kwandika CV cyangwa se umwirondoro mwiza wo gushaka akazi keza. Umubyeyi w'umukire we yigisha umwana we kwandika umushinga mwiza ushobora kuzatuma ahanga imirimo. Ibitekerezo bitandukanye nibyo bituma ubuzima bwacu nabwo butandukana cyane. Nibyo Robert Kiyosaki avuga mu gitabo Père Riche, Père Pauvre. Rich Daddy, Poor Daddy. Abakire n'abafite amikoro aciriritse bakorera amafaranga. Abakire ari nabo bakeya bakora kugira ngo amafaranga bariya bakorera. Urebye ibyo ducamo muri ubu buzima, ushatse wakwemeza ko ubuzima budusunika bukaduhutaza. Mu kwitabara abantu bafite amahitamo abiri, bamwe barareka ubuzima bukabahutaza bakavuga ko ari uko isi imeze, abandi nabo iyo babahutaje bararakara cyane nabo bagahutaza abandi. Iyo ubuzima budusunitse bamwe bagahitamo kwemera urwaje bakabaho bavuga ko isi ari uko iteye kujya nyirabayazana ari umukoresha ubahemba amafaranga makeya kandi akabakoresha cyane, ko nyirabayazana ari uwo bashakanye utinjiza amafaranga menshi kandi agakenera menshi, cyangwa se ko nyirabayazana ari ababyeyi batakoze cyane kugira ngo babe bakire bityo tuvukire mu miryango y'abakire. Kiyosaki batekereza ko abangaba ari abantu bikunda cyane kubera ko uko ubuzima bubahutaje bahita bareka ibyo bakoraga bumva ko batashobora guhangana nk'abandi bantu bose. Abangaba bahorana umushake bwo kunguka no guhirwa, ariko ubwoba bagira bwo gutsindwa buba ari bwinshi cyane ugereranyije amashyushyu n'ubushake bwo gutsinda baba bafite. Abana bavuka kandi bakura muri iyi minsi bahanganye n'ubuzima bugoye cyane. Kubona akazi biragoye, hari imashini nyinshi zikomeza gusimbura abantu mu kazi zigatwara akazi kahozwe gakorwa n'abantu bagahembwa. Kwiga kaminuza ntabwo bigitanga icyizere cyo kubona akazi nurangiza kwiga. Abantu benshi bafite ubumenyi n'ubushobozi bwo gukora bahura n'abakoresha bagiye kubasaba akazi n'umushahara, bakongera guhura nabo bagiye kubasaba kubongeza umushahara. Ariko ntabwo ari benshi bahura n'abakoresha baba bagiye kubabaza ibirebana no gukoresha amafaranga no kuyabyaza umusaruro. Amafaranga ukimenya ko wasamye inda, uwo mwana ahita atangira gukenera amafaranga. Ubwo biba bitutangiye ko ubuzima bwose busigaye aba azakenera amafaranga kugira ngo abeho muri iyi si. Tubashimiye ko muri kutwumva. Iyi ni Baba TV. Ejo ndi mu mwaka w'2023 uzaba warapfuye. Inzu wubatse uyitanzeho amafaranga menshi ishobora kuza gutuwemo n'abantu nawe utazi, nta n'ubwo uzi ikizaba gikorerwa ku butaka waguze. Ntabwo uzaba uzaba wakuramo inyungu na bamwe mu buzukuruza bawe ntabwo bazaba bakuzi. Ku bw'amahirwe ashobora kuzajya bumva izina ryawe cyangwa se ntibanaryumve.
aho uzaba ushyinguye bashobora kuzaba baratangiye kuhahinga cyangwa kuhakorera ibindi bikorwa bibyara umusaruro, kubera ko nta wakwemera gupfusha ubusa umusaruro ubutaka bwa metero ebyiri kuri ebyiri ngo ni uko uryamye kuri santimetero 182 munsi yabwo. Ibyo byose turabizi, ariko icyo dukeneye ni amafaranga. Umwanya w'ibyo uzabuza. Kuva mu mwaka w'2020 kugera uyu munsi, isi yakoze ubukungu bupima miliyari 442 y'amadolari. Bibiri bya gatatu by'aya madolari yagiye mu mufuka w'umuntu umwe gusa ku isi, kandi 99% dusaranganya kimwe cya gatatu gisigaye. Ikibazo cy'amafaranga kiganirwaho mu rugo gusa cyangwa se hagati y'inshuti. Ku ishuri abana babigisha uko bazaba abaganga, uko bazaba abanyamategeko, uko bazaba abarimu cyangwa se abanyapolitike n'abandi. Abenshi muri twe ibirebana no gukoresha amafaranga, ibura ryayo ndetse n'iboneka ryayo twabyigiye ku babyeyi bacu cyangwa se ku bandi bantu, apana ku barimu bacu ku ishuri. Umubyeyi w'umukene abwira umwana we ati ntuzareke ishuri, ahubwo uzige cyane ushyizeho umwete. Uwo mwana ariga akabona za diplome, ariko haba hari amahirwe ko wazagumana imyumvire idatandukanye n'iy'umubyeyi we ukennye. Ibi bishobora gusobanura impamvu abaganga, abakozi ba banki, abayenjeniyeri ndetse n'abandi bize babona amanota meza ku ishuri, barangiza bakabona akazi keza bagakora amafaranga menshi bakaba abantu babayeho neza, ariko ntibabakire. Bakenera inguzanyo kugira ngo bagure imodoka cyangwa se bubake inzu, kandi ubutunzi bwabo bushobora kubatunga amezi abiri gusa baba batengeje andi mafaranga bakajya mu bandi bakene. Aba bantu bageze 17% by'abatuye isi. Tugiye kuvuga ku byanditswe mu kinyamakuru Père Riche Père Pauvre Robert Kiyosaki niwe wacyanditse. Watekereza ko kuba umukire cyangwa kuba umukene bituruka ku buryo umuntu runaka atekereza ku mafaranga? Rich Daddy Poor Daddy. Kiyosaki avuga ko abantu bakena kubera ko bahisemo gukorera amafaranga, mu gihe abandi bakira kubera ko bahisemo ko amafaranga ariyo agomba kubakorera cyangwa se gukoresha amafaranga. Gukorera amafaranga no gukoresha amafaranga bitandukanira he? Kuri Kiyosaki, umuntu ufite imitekerereze ya gikene, iyo hari ikintu akeneye cyane kandi gihenze, aravuga nta bushobozi afite bwo kugura kiriya kintu. Mu gihe ufite imyumvire ya gikire, we iyo akeneye ikintu adafite ubushobozi avuga ati ni gute nabona kiriya kintu. Interuro y'umukene yo kuvuga ngo kiriya kintu ntago nakibonera ubushobozi cyangwa se ntago nakigondera ni interuro yemeza. Iremeza ko icyo kintu utakigondera. Iyi nteruro nta kintu na kimwe gutegeka. Iremeza ibyamaze kurangira. Ntago nakigondera akadomo. Indi ibaza iti ni gute nabona kiriya kintu, yo iragutegeka gutekereza. Reka tubivugeho. Ubwo tugiye kuvuga ku mafaranga, ni na byiza ko tuvuga kuri Cogebanque uburyo bunoze, butekanye kandi bunihuse bwo gukoresha banki yawe. Bagomba guhinduka. Iyo ukomeje kubona ko abandi ari bo kibazo kandi kuhindura bidashoboka bigoye, nta mahitamo usigaranye usibye kuva mu byo wari urimo ubona ko bigoye. Iyo ari mu kazi, ako kazi kaba kataguhemba neza kandi karimo imvune nyinshi, kandi ukabona ko ikibazo gituruka ku bakoresha bahemba amafaranga make kandi bagakoresha cyane, amahitamo usigaranye ni ugusezera ku kazi ukajya gushaka kandi utekereza ko kazaguhemba neza kandi kakagukoresha neza. Inshuro nyinshi iyo ngibi bugezeho ukajya gushaka kandi kazi kanaguhemba amafaranga menshi kandi meza, nta bibazo byawe biba bikemutse. Udasezeye kuri ako kazi ngo ajye gushaka kandi yemera kuguma muri ako kazi atishimiye, ariko ategereje ko bazamwongeza umushahara, maze ibibazo bye bikabona gukemuka. Abandi bashaka akazi ka kabiri bakongera amasaha yo gukora n'umushahara, bakajya bahembwa imishahara ibiri. Ibi nabyo ntago bikemura ikibazo cy'amafaranga.
akazi gahemba neza kandi gasobanuye ibintu bibiri. Agasobanuye ko kuri amafaranga kandi ko umusoro utanga uziyongera. Gukora ibikorwa byinjiza amafaranga nibyo byitwa gukoresha amafaranga cyangwa se kureka amafaranga agakorera. Mu birebana n'amafaranga, abantu benshi dukunda kwirinda gufata ibyemezo dukeka ko byazagira ingaruka, dukunda kumva dutekanye. Iyo wamaze kubona ingano y'amafaranga runaka, wirinda ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma yatakaza. Ni kimwe niba wamaze kubona isoko y'amafaranga, wirinda ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma yifunga. Ubwoba niyo ntwari ikomeye ituma abantu benshi dukorera amafaranga tutishimiye cyangwa se twishimiye, ariko aya mafaranga akatubuza urwego runaka rw'ubwigenge. Umujinya uwo ni wo ntwari ituma abantu bafata icyemezo cyo gutangira gukora ku buryo amafaranga abakorera aho kuyakorera. Kwanza amafaranga y'inyongera kuyikorera ntabwo ari yakemura ibibazo. Abantu benshi bakorera amafaranga iyo ayo bakorera yiyongereye n'imyenda yabo ihita yiyongera. Twese tuzi abantu bije mu mashuri meza bakayarangiza bakabona akazi keza, bimutse bakaba bakorera amafaranga menshi, ariko baracyahura n'ibibazo mu kwishyura ibyo bakenera byose muri ubu buzima. Impamvu ni uko ku ishuri nta kintu bigeze babigisha ku bigereranye n'amafaranga. Babigishije amasomo y'imyuga itandukanye izabafasha gukorera amafaranga, ariko nta kintu na kimwe bigeze babigisha kuri ayo mafaranga bazajya bakorera. Muri iyo myaka mike ishize kwiga kaminuza bisa n'aho ari imwe mu nkuru mbi mu birebana n'ubukungu. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari abasore n'inkumi miliyoni 44 bize kaminuza ku nguzanyo, abangaba barimo amabanki umwenda miliyoni imwe na miliyoni 300 z'amadolari. Utekereza iki kuri miliyoni 500 y'u Rwanda? Ntabwo wabimbwiye, ariko icyo wahise utekereza ku mafaranga angana uko nguko ni uko ntayo ufite, kandi wayaguha wayemera, kandi uyabonye wakora byose bishoboka kugira ngo atagucika. Ibyo byose mvuze kuri miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda bikuye mu ijambo rimwe: ubwoba. Ubwoba nibwo butuma abantu benshi bizirika ku kazi kabo, agakora byose bituma atagatakaza, birimo no gukora ijana n'amanywa. Ubwoba bwo kudashobora kwishyura inyemezabwishyu zose ufite buri kwezi, ubwoba bwo kutagira amafaranga ahagije, ubwoba bwo kuzasaza usabiriza, ngiki ikiguzi cyo kwishyura iyo wize umwuga runaka ubundi ugakorera amafaranga aho kugira ngo yagukorere. Abenshi mu batuye isi ni abahindutse abacakara b'amafaranga. Ufashe umushahara uhembwa buri kwezi ukakuba imyaka 50, nibwo wabona ingano y'amafaranga tumaranira ubuzima bwacu bwose, kuva dutangiye kwiga ikiburamwaka kugera tugiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Ku bakozi benshi, nta munsi uryoha nk'umunsi umenyeshwa ko rero watsinze ikizamini cy'akazi kandi ko usabwa kuza gutangira akazi vuba. Nyuma y'imishahara 3 muri ako kazi, uba watangiye kubona yuko umunezero wawe utari muri ako kazi, kubera ko hari ibidatunganye neza muri ako kazi bishobora kuba ingano y'umushahara cyangwa se uburyo cy'umukoresha gufata. Nyamara ubwo bakumenyeshaga ko utangiye akazi, ni wowe muntu wari wishimiye kurusha abandi ku isi. Garushyiza, karushyisaba ni ko umunyarwanda yaciye umugani. Umubare munini w'ababona ko umushahara wabo utahagije ni bo benshi bamaze gukururwaho imishahara n'andi mafaranga. Indagitation ubona ko amafaranga asigaye ari make, umushahara wawe ubona ko ari muke, Leta ikabanza igakuraho umugabane wayo mbere y'uko wuyabona. Ugomba gusora iyo wakiriye umushahara wawe, ugasora mu gihe cyo kubitsa muri banki, ugasora no mu gihe cyo kurya. Hari inkuru z'amateka zivuga ko mu Bufaransa mu myaka 1900 Louis XIV yari afite umuminisitiri ushinzwe imari witwa Jules Mazare. Jules Mazare ni we muntu wongoreraga mu gutwi k'umwami Louis XIV. Ubwo Leta yari iri mu bibazo bwo kutagira amafaranga ahagije, Jules Mazare yabwiye umwami ko abatuye igihugu bagabanyije mu byiciro bitatu bitewe n'amikoro yabo. Hari abakire, hakaba abakene, ariko hagati ya bombi hari abakire n'abakene harimo ikindi cyiciro cyitwa class moyenne. Ntabwo ari abakire kubera ko ari amafaranga binjiza, si n'abakire cyane, bari hagati, ntibakize cyane, hari nubwo ari n'abakene. Ni abanyamashuri binjiza amashuri menshi barimo abakozi b'ibigo, abayobozi babyo, abanyamabanki ndetse n'abandi batekinisiye. Mazare yabwiye umwami ko Leta yasoresha abakene kubera ko nta mafaranga bagira.
leta kandi ntago yasoresha abakire kubera ko baramutse basoza menshi ntago baba bagishoboye kugumana ubutunzi bwo kugura ibyo bakeneye byose no guhemba abakozi bakoresha. Yamubwiye ko abakire batanga akazi ku baturage benshi kandi ko kubera ari abakire nyine bakunda gutanga amafaranga yabo mu kugura icyo bashatse cyose gihenze, bityo ubukungu bw'igihugu bugatera imbere. Yavubwiye rero ko abantu benshi beza bo gusoresha ari babandi bo hagati batari abakire batari n'abakene class moyenne. Niyo mpamvu ubona umushahara wawe buri gihe bahora bawukata. Uri umukozi mwiza ukorana umurava, ntushaka kumanuka ngo ujye mu bakene, uhora mu kazi ugakora ijoro n'amanywa. Kugusoresha rero ni igitekerezo cyiza cyane, kubera ko uko wasoze bahita basubira mu kazi kugira ngo bagaruze ya mafaranga basoze. Kuri Jire Mazare, aba ni ikigega kidakama.